Reka tugaruke ku bisekuru bya Madame Jeannette Kagame n'abavandimwe be. Jeannette Nyiramongi, amazina y'ababyeyi, akitwa Jeannette Kagame, yavukiye Ngozi mu Burundi mu mwaka w'1962 mu kwezi kwa munani tariki 10. Ni umukobwa w'umutware Leonard Murefu, mwene Rwabinigabiga watwaraga igitega muri sheferi y'ubufundo. Akaba yarakomokaga mu nzu y'abanyiginya babaye, bakomokaga kuri Nyarwaya w'umwami w'u Rwanda Yuhi wa gatatu Mazimpaka. Nyina w'uyu mubyeyi mwiza w'imfura cyane Madame Jeannette Kagame ni Mukayiranga Konsesi, akaba umucyabakazi. Ni umukobwa Ndamage Jean Damascene, mwene Rwasine rwa Sebashongore wa Ndenge Ngoma wa Mubanga wa Mugonde wa Nyamugasira wa Mukene wa Rusengo wa Gahu na Nyirarucyaba. Ni Jackson Dushimimana, umva nk'ibisanzwe. Murakaza neza mwisi yo gucukumbura. Murakaza neza mu muryango mugari wa Red Blue Jade. Ikaze.